yikorase ngo hari akantu kabuzemo ndamubaza ndise nagaki kabuzemo arambira ngo habuzemo kw'Imana izina manyanga yacu ngo umugisha w'Imana muhinduye inzitwazo Imana irababaye Imana irababaye agahinda Imana yagize kuri Adamu niko gahinda ifite uyu munsi ku bantu bafashe umugisha yabahaye muwe Adamu wo muri 2024 nyumva nyumva Adamu wa 2024 uzaniye ubutaka kuvumwa Imana dutabare Imana turengere bantu b'Imana bongere bahindukire Imana iramubwira iti uhereye none wari umutesi waryaga utarushye waryaga bitakugoye from today ugiye gutangira kurya wiyushya kuya kurya biyushya cyuya basubiye mu bupagasi bahozemo niba nta badahindutse wowe unyumva ukaba wumvira ijwi wumva ubu buhanuzi wumva ubu butumwa niba hari icyo umutima ukurega muri ibi uhinduke vuba kw'abantu mu mafuti yabo mu bugoryi bwabo mu manyanga yabo bari gutunga urutoki umugisha Imana abahaye wa mukobwa we nk'abaturage mbita mbigenza gutya ngo mbe umusirimu atunza gato cy'umugisha Imana yagize gute yamuhaye wo kwiga karangiza akabona akazi wa mugore we ko wanyubahaga Imana iri mu rukiko Imana iri mu bugenza cyaha irimiri kubaza yewe mugore ko wanyubahaga ukaba utakinyubaha uyu munsi ukaba usigira ujya mu bagabo utakinyizwe n'umutware wawe byagenze gute burya cyagiye nkimara kubona akazi hahandi nahise mbona ko umugabo tubana atakinkwiriye mpita ko mbona abandi bantu dusa tumeze ku butumwa Imana iduhaye yego iduhaye burareba benshi kandi niwumvira iperereza ari kugukorwaho Imana iri gukoraho wirinde utamera nka Adamu cyuruga ikagukura mu busiri bateri none ugeze ku rwego rwo gutunga Imana intoki ngo umugore yaguhaye n'utuma utagisenga ngo umugore yaguhaye n'utuma utagifasha abantu ubufasha wafashaga abantu ntukibafasha witwaje umugore ngo nashatse ngo nashatse umugore ngo ntagituma hari uwo nagira iki wampa ikintu umugore niwe uhinduye imbo inzitizi niwe ushyize imbere none si mutware imbo kwake Ribi Studio ni igisubizo cyawe bahanzi baririmbyi namwe makorali mwifuza gukoresha indirimbo zanyu muri studio ni mugane Ribi Studio tubakorere neza audio na video wifuza gukora live recording cyangwa semi live tugane tubigufashemo ufite ubukwe ukabukeneye abagufatira amashusho n'amafoto yabyo neza ntugire impungenge gana Ribi Studio ibiciro byacu ntabwo bikanganye dukora mu mujyi wa Musanze ndetse no mu mujyi wa Gisoro muri Uganda akarusho kandi ku baririmbyi ushaka gukora indirimbo eshatu wongezwe ya kane ku buntu ukeneye ibindi bisobanuro hamagara 0788 9781 4 Ribi Studio ni igisubizo cyawe turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana nabane namwe nkuko bisanzwe kuri kamera ni njyewe Imana Hari Pascal bakunzi bacu bakunzi b'Imana Hari TV turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana nabane namwe hanyuma
nkuko mubibona imbere zanyu kuri screen dufite umukozi w'Imana Imana ihagurukije ntabwo imuhagurukije vuba amaze igihe kinini mu murimo w'Imana kandi numwe mu bagabo bavuga ijambo ry'abagabo ndagira ngo mbere ya byose tubanze tumwakire abibwire abasuhuze karibu umukozi w'Imana ndabasuhuje amahoro y'Imana nabane namwe nimukomerere mu mwami no mumbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi nitwa Misago Alfredi nkaba ndi umubwiriza butumwa bwiza bwa Kristo Yesu murakoze cyane mukozi w'Imana Misago Alfredi arakoze Imana imuhereza umugisha kuko yitabiriye ubutumire bwacu Imana amahoro imugirire neza nkaba rero mbararikira kugira ngo ikiganiro tujye kugirana n'uyu mukozi w'Imana mu gikurikire kirangire ndetse ukoreshe ya comment mu gisharinge henshi hashoboka kuko no butumwa bwiza njyamona benshi bakunda gusharinga ibitagira umumaro ariko abikigiye bakeneye ijambo ry'Imana hari igihe abantu ramutse ugisharinze bagikunda kikageraho kibakuye naho kibajyanye hanyuma Alfredi mukozi w'Imana turakwakiriye murakoze cyane wahageze Imana iguhereza umugisha ariko ndagira mbanze nkubaze gato yorambwe ngo uri umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo nimba mbyibuka neza nikumbwiye umubwiriza butumwa bwiza uri umubwiriza butumwa bwiza muri make ntabwo uri umuvuga butumwa ndi umubwiriza butumwa bwiza uri umubwiriza butumwa bwiza Imana kuvuga ijambo kuvuga nubundi ryihishe muri uko kubwiriza kuko ntiwabwiriza utavuga yego mbambwiriza ubutumwa bwiza ariko ubwo mbandi no kuvuga ubutumwa bwiza yego hanyuma nagira mbanze nkubaze akabazo kamatsiko ntabwo ndi bubarambire iyo urebye muri iki kinyejana turimo cyangwa muri iki gihe wowe urebye ubona ivuga butumwa ryakozwe mu myaka yashize cyangwa niriri gukorwa mu byukuri riri kugirira umumaro societe reka societe nyarwanda yenda ndabizi ko diaspora dukurikira n'abandi bari hirya no hino ariko yenda ubona ivuga butumwa hari umumaro rifite hari imbaraga rifite mu kugira icyo rihinduye societe muri iki gihe cyanone imbaraga nkeya ntabwo twavuga ngo ntazo ariko nanone ntitwavuga ko zihagije ku gipimo zakabaye ziriho ubundi kugira ngo ivuga butumwa rigira imbaraga bifitanye isano n'urikoze n'uri kuvuga ubutumwa kuko biravuga ngo babwiriza gute batatumwe yego kugira ngo umuntu avuge ubutumwa bugira imbaraga mu babwumva kandi butange n'impinduka icyabera agomba kuba yarabihamagariwe yego yaratumwe kandi atumwe n'Imana ku mpamvu z'uko kuri tere yivuga butumwa hariho umubare munini wihamagaye n'ubutumwa buvugwa ntibutanga umusaruro nk'uko bwagatanze umusaruro ugeranije n'umubare w'abari kubuvuga yego urakoze cyane mukozi w'Imana Alfredi ndagira ngo mbere ya byose tubanze dusenge Imana tugushyira imbere y'Imana kugira ngo umwuka wera w'Imana abane nawe data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kandi turaguhimbaje tugushimiye ko abanye natwe katurinda tubonye umukozi wawe rero uhagurukije ndakwinginze kugira ngo bane nawe ntabari we ahubwo abari wowe izina ryawe rihabwa icyubahiro ibyo agiye kuvuga rero nibiyoborwe n'umwuka wera w'Imana kandi n'abadukurikiye ubahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen karibu umukozi w'Imana murakoze cyane yasabaho umugisha reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo kitangiriro igice cya gatatu turahera ku murongo waho wikenda tugere ku murongo w'icumi na kabiri Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti urihe arasubiza ati numvise imirindi yawe muri iyo ngobyi ntinyishwa n'uko nambaye ubusa ndihisha iramubaza iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa wari kuri cya giti nakubujije kuryaho uwo mugabo arayisubiza ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya
naya magambo imana isize ku mutima tugiye kuganiraho aya makuru agaruka ku mugabo witwa Adamu sogokuru Adamu niwe wa mbere tugendeye ku cyo bibiri ivuga tutagiye mu masiyanse ko siyanse zivuga ibyabo ibyazo niwe wa mbere niwe waremwe bwa mbere tugendeye kuri bibiliya amaze kuremwa ashirwa mu ngo bya Eden ngo ayihingire ayikorere ayimbere maso imana imuha ibyo agomba kurya imuha n'ibyo gucungira umutekano ariko atabirya mbibaho rwose kubana n'ibintu kabicungira umutekano ariko utemereye kubikoraho cyakora ukamenya umutekano wabyo yego ukamenya umutekano wabyo hari igiti kimenyesha ikiza n'ikibi imana iramubwira iti iki giti ntuzakiryeho umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa ati ndabyemeye ni isezerano yaragiranye n'Imana mu yandi magambo yarahawe umugisha ariko ahabwa na kondisiyo muri uwo mugisha bantu mudukurikiye ni Imana itanga umugisha ariko igahwa n'umuntu kondisiyo muri uwo mugisha yego nguhaye ibi ariko uzitware gutya nguhaye inzu ariko uzitware gutya nguhaye imodoka ariko uzitware gutya nguhaye ibiryo bihagije mu rugo rwawe ariko uzitware gutya ni Imana itanga umugisha ariko ugaherekezwa na kondisiyo z'uko umuntu agomba kubana n'uwo mugisha Imana ni umwami utajya ugaba ngo abure gukurikirana ibyo yagabye uko bibayeho uko bitunzwe hari ukuntu umuntu akugabira inka bikarangiriraho wayicisha inzara wayireka ikaba uruguti sinzi uko njya numva babivuga wayireka ikaba amahwa ntabyitaye kizima nuko yakugabiye inga ariko Imana si kwikora ni Imana ikugabira igakurikirana n'umutekano w'ibyo yakugabiye uko bitunze ubanye nabyo gute Imana yiguhaye umugisha ubuherekejwe na kondisiyo kandi imbaraga ukoresha usenga Imana ngo iguhe umugisha abari nazo uzajya ukoresha ushaka kubahiriza kondisiyo muri wa mugisha Imana yaguhaye bitari ibyo umugisha Imana yaguhaye uzaguteranya nayo Imana iramubwira iti dore hano nguhaye kuba mu butaka bwiza burarumbutse burimo ibiryo ntacyo uzabura nta muruhu uzahura nawo ariko atansiyo ndi Imana itavogerwa ushinzwe kugera ahantu ntuharenge bana b'Imana nshuti zacu mudukurikiye ni Imana itanga ubwisanzure ariko igashyiraho n'umupaka niko kure iguha ubwisanzure ariko ikagera aho igarukiriza aha ntihagerwa uzayigarukire hano turi kwinjira mu minsi ikomeye y'imperuka hagenda haza inyigisho ziha abantu umudendezo n'ubwisanzure inyigisho zigenda ziha abantu gukuraho kirazira zose zo muri inzira y'agakiza kugera ku rwego aho umuntu arenga umupaka agakora ibyo atakoraga agatinyuka ibyo yatinyaga igiti yatinyaga kuryaho uyu munsi akaba ari kukiryaho kandi reka mbabwire hari ukundi usanga turi kurenganya Adamu ngo yararangaye ntabwo yaturusha uburangare dufite uretse ko bibiliya zitacyandikwa umubare w'abantu barya ku giti Imana yababujije ni benshi kandi namwe mudukurikiye si gitangaza ko haba harimo abariye ku giti Imana yababujije Imana itubabarire mukaba mwarakiriyeho Imana ije gukora igenzura ikaza mu iperereza ikaza mu iperereza murenve investigation ikaza kugenza icyaha bamwe yabafatana ibihanga ko bariye ku giti yari yarababujije bane utabara cyane
imana ibiraserutse iraje ntabwo imana igi bura gusura abantu imana igisura ba imana yacu ni imana isura abantu mu bihe byose hari gihe abantu bagabagira ngo imana isura abantu mu bihe byiza gusa ni nacyo gituma imenya namabi yacu hari wigeze ahimba akaririmbo kavuga ngo iratuzi izina mazina yacu iratuzi izina mazina yacu iratuzi izina mazina yacu iyo mana izina mazina yacu iyo korasi undi twarahuye arambira tumva iyi korasi ngo hari akantu kabuzemo ndamubaza ndise na gaki kabuzemo arambira ngo habuzemo kw'Imana izina manyanga yacu ngo baba barashyizemo kw'Imana ituzi ariko izina manyanga yacu mbiza amazina yacu ariko n'amanyanga ikagira gute ikayamenya ngo baba barabisizemo sanga uwo muntu n'umuntu ureba kure wabivuze bivuze ngo ni Imana igusura uri mu bihe byiza byo kuyubaha ikanagusura uri mu bihe byo kwisuzugura ni nayo mpamvu raporo zose bizifite ifite raporo z'intege nke zawe ifite na raporo y'imbaraga zawe Adamu na Eva Adamu ngo Imana ibasure bumvisha imirindi yayo kuko bumvaga imirindi Imana igira imirindi hari umuhanzi aririmbye aravuga ngo imirindi yirimiranyutse igitutu agaruka cyangwa utabarutse ndumva guhorera gukomeye Na turamusuhuje komera mugabo turagusuhuje ibyo twigiye kubirenge aheza agirwe cyane nakomere cyane Imana igira imirindi yego iza gutabara igira imirindi yego niyije guhana igira imirindi Imana igira imirindi Imana igira imirindi na mbere yuko kubitana nayo banza kumva imirindi abisiraheli bigeze bashega rimwe babwira Mose batari iyo Imana ivugana n'umuntu umwe gusa natwe izatuvugisha Mose arababwira atari ko mwaretse nkajya mvugana nayo nkabaha makuru ko bihagije ati oya natwe tuvugisha bahahamuwe n'imirindi imirindi bumvise imirindi gusa haleluya Imana ishimwe ariko mana ni mirindi yawe yonyine irahagije mirindi y'Imana mirindi y'Imana iruta ibirenge by'abantu imirindi y'Imana urusaku guhorera ku mirindi y'Imana kuruta kureba ibirenge by'abantu kumva imirindi y'Imana gusa biruta ibirenge by'abantu ngo bumvise imirindi gusa babwira Mose bati tufashe yibwira isubireyo ujye utubwira tuzajya twumva Adamu na Eva bumvise imirindi mu gitabo cy'imigani hari ijambo rivuga ngo umunyabyaha ahunga nta umwirukanye ahunga nta umwirukanye baribwirishe barahunga Imana irabahamagara irababaza ati muri he ko ntababona baravuga ngo twumvisha imirindi yawe tujya kwihisha mubitewe n'iki ko mutajyaga munyihisha none se ko twambaye ubusa uragira turebe twambaye ubusa kandi twambaye ubusa dufite isoni twambaye ubusa nibwo mukibimenya se ko mutajyaga mubimenya se noneho mwabibwiwe n'iki ko mwambaye ubusa n'ubundi se mwigeze mwambara si uko mwari mumeze ahubwo noneho mwabibonye gute ko mutajyaga mubibona ngo nyine ngo amaso yacu yahumutse n'iki cyabahumuye amaso se cyatumye mubona mwambaye ubusa noneho ngo nyine ngo cya giti watubujije twakiri turiro mwariye ku giti nababujije yi Imana ihamagara Adamu iramubaza ati ngwino hano ngwino hano ngwino ngwino hano ngwino usobanure ibintu bisubirwemo kuko hari icyo navuganye nawe Imana ishimwe hari igihe kimwe Imana izahamagara abantu bisubirwemo Imana igiye kuzahamagara abantu bisubirwemo ibyo yavuganye nawe byongera bisubirwemo ibabwira iti navuganye nawe ngo iki nguhamagara njya kukuzamura nakubwiye ngo iki njya kuguha inshingano twavuganye ngo iki njya kukubakira urugo twavuganye ngo iki njya kukohereza mu mahanga twavuganye ngo iki njya kuguha perime twavuganye ngo iki Imana igiye guhamagara abantu basubire mu ibyo bavuganye Imana ishimwe basubire mu ibyo bavuganye
ati ngwino hano twavuganye ngo iki waratubwiye ngo kiragira iti tukakiryeho none ninde wakubwiye kukirya kongo n'uyu mugore wampaye uyu nguyu niwe wabimbwiye niwe wanshutse ngeze ku ijambo nyamukuru umwami imana yabantumyeho amina ni ijambo rivuga ngo uyu munsi wa none kwiregura kwa benshi mu makosa yabo yego baratunga intoki umugisha imana yabahaye kwiregura kw'abantu mu makosa bafite bari gutunga urutoki umugisha imana yabahaye yewe wa mugabo we niki gituma utakinyurwa n'umugore wawe ku uyu munsi naje ngasanga ufite abandi baguru usiga bimuca inyuma niki ngari ya mafaranga wampaye dore nari ya wampaye dore buryo mpaka umpaye kari ya kazi nahise numva kunyurwa n'umugore umwe binaniye ibisubizo bipfuremo nibyo bishije be kwiregura kw'abantu mu mafuti yabo mu bugoryi bwabo mu manyanga yabo bari gutunga urutoki umugisha imana abahaye wa mukobwa we ko wanyubahaga nkabaje nkasanga utakinyubaha nyine narangije kwiga ngira impamyabumenyi nziza maze no kubona akazi numva ntagikwiriye kugenda nk'abaturage mbita mbigenza gutya ngo mbe umusirimu atunze agato cy'umugisha imana yagize gute yamuhaye wo kwiga karangiza akabona akazi wa mugore we ko wanyubahaga imana iri mu rukiko imana iri mu bugenza cyaha irimo iri kubaza yewe mugore ko wanyubahaga ukaba utakinyubaha uyu munsi ukaba usigira ujya mu bagabo utakinyuzwe n'umutware wawe byagenze gute burya cyagiye nkimara kubona akazi hahandi nahise mbona ko umugabo tubana atakinkwiriye mpita ko mbona abandi bantu dusa tumeze kimwe ndagira mbabwire ko ubutumwa Imana iduhaye yego iduhaye burareba benshi kandi niwumvira iperereza ari kugukorwaho Imana iri gukoraho wirinde utamera nka Adamu kuko Imana yavuganye nanjye irambwira ngo niba umugisha yahaye abantu ariwo uri kubatera kuyibabaza iraje ubake Imana dutabare iraje ubake babe harindushye ariko bazaje mu ijuru kuba umuntu yari siri batera Imana ikamuha umugore cyari ikibazo niko se Imana ikoze cyari igisubizo aho kuba Imana irebye Adamu ibona ko atari byiza kwabaho wenyine iravuga uti uyu mwana wanjye nta mpamvu yo kubaho wenyine ikamuremera umufasha umukwiri Imana ikoze ikosa Imana irahemutse ntabwo ihemutse kuri kubakira urugo ikagukura mu busiribateri ntabwo ihemutse none ugeze ku rwego rwo gutunga Imana intoki ngo umugore yaguhaye n'utuma utagisenga ngo umugore yaguhaye n'utuma utagifasha abantu ubufasha wafashaga abantu ntukibafasha wa witwaje umugore ngo nango nashatse ngo nashatse umugore ngo ntagituma hari uwo nagira iki wampa ikintu umugore ni uhindu imbo inzitizi niwe ushyize imbere none si mutware imbo kwake Imana iraha abantu urubyaro umuntu arashaka agasenga asaba urubyaro Imana yamuha urubyaro akigira intakoreka kuki utagisenga n'abana nabana yi kuki utakiza mu materaniro none se abana nabagira gute kuki utakiboneka muri gahunda za korali nabana nakazi ye mufasha umugisha w'Imana muhinduye inzitwazo Imana irababaye Imana irababaye agahinda Imana yagize kuri Adamu niko gahinda ifite uyu munsi ku bantu bafashe umugisha yabahaye barawuhindura bawuhindura mu urwitwazo rw'uko ari byo ariwo watumye batubaha Imana ibyo basezeranye
nta kindi imana yakoze mbibutse ko nyuma yo gukosa habaho guhanwa niba utinye igihano uzirinda ikosa nta muntu wirindi nta muntu utinye igihano azi ko agira amakosa niba utinye inkoni ujye wirinda icyatuma bagukubita kuko biba bibabaje kuvuga ngo utinye inkoni iri kugakora amakosa wanakubitirwa inkoni igihumbi utinye inkoni gute kandi ukora amakosa azani abyara inkoni woroye ibibyara inkoni ngo uratinye inkoni utunze ibibyara ibihano uratinye igihano imana yabwiye Adamu iramubwira ngo umva nkubwire ku mpamvu yuko wumviye umugore yego mana imana ni seriye imana ni seriye ku mpamvu zuko wumviye umugore uvuye umugore hari ibintu abantu bari kumvira hari ibintu abantu bari kumvira bakabisimbuza icyo bavuganye n'Imana ku mpamvu yuko wumviye umugore ku muntu utisha ukarya ku giti nakubujije Adamu we muri 2024 nyumva Adamu wa 2024 uzaniye ubutaka kuvumwa Mane dutabare mane turengere abantu b'Imana bongere bahindukire Imana iramubwira iti uhereye none wari umutesi waryaga utarushye waryaga bitakugoye from today ugiye gutangira kurya wiyushya kuya Mane tabare niba abantu badahindutse basubiye mu burushyi bahozemo bagiye kurya biyushya icyuya basubiye mu bupagasi bahozemo niba nta badahindutse wowe unyumva ukaba wumvira ijwi wumva ubu buhanuzi wumva ubu butumwa niba hari icyo umutima ukurega muri ibi uhinduke vuba kuko Mesiya nahagera urazanira urugo rwawe kuvumwa urazanira akazi kawe kuvumwa urazanira umuryango kuvumwa muzarya muri mwindushyi muzarya mubabara kuko waciye kubiri isezerano ry'Imana wumvira ibitari byo kumvirwa Imana imuha igihano kibabaza ibwira umugore umva wa mugore we wumva inzoka kuyindutisha ariko mana biteye agahinda umva abantu bumvira inzoka kuzirutisha Imana Imana iravuga n'umuntu akavuga ukumvira abantu kuruta Imana nakunze intumwa nizo babujije ngo kubwiriza barazibwira ngo nimuhagarika kuvuga ibyo bintu mwaka gace mwe mu mudugudu zirabare bazivuga amagambo akomeye ba Petero aravuga ngo ye ngo noneho niba ngo icyiza igikwiriye ngo ari ukumvira abantu kuruta uko twumvira Imana ngaho nimutubwire tuzihorere abantu murumvira inzoka kuruta uko mwumvira Imana urumvira umugore kuruta uko wumvira Imana urumvira umugabo kuruta uko wumvira Imana urumvira abana kuruta uko wumvira Imana ngo abana banjye ngo nanze ko bababara ngo nanze kubababaza niyo mpamvu nabaretse barishyira barizana bari bakora ibyo bashaka nanze kubavogera mbababaza ye wowe uranga kubabaza abana ukababaza Imana niba abantu batisubiyeho ngo uyu muvumu uraje Imana irababaye mu cyimbo cyo kuyishimira kwiguhaye ibyiza uyitunze intoki ko yahemutse inshuti zanjye
ugiriye umuntu neza ukamugirira neza akazinduka mu gitondo cyakare akaza akagutuka akakubwira ngo wanjije wangiriraga neza nabigusabye ibyo bintu byagushimisha igikomere yaba guteye wazagikira ryari kwazapfa hari ukigipfanyo kikibuka ni mu bikurure mubisanishe n'uburyo abantu bababaje imana kandi imana bitwaje umugisha abahaye babwira imana ngo wabiduheraga ikise yutureka se nditwari gukomeza tukabaho nk'induki tukakuba sawa wabiduheraga ikise yundekera muri ubu buzima se sinari gukomeza kujya mboneka muri gahunda zo gusenga wabimperaga ikise nuko turi kuvuga nyiri bihuri mwijuru afite imbaraga uwaje bwa mbere agatanga yagaruka bwa kabiri akanyaga yanyaga ikiganza cyatanze ni nacyo cyanyaga ikiganza cyakijije umuntu ni nacyo cyamukenesha ikiganza cyazambuye umuntu ni nacyo cyamumanura nyiri bihe afite ubushobozi bwo gusubiza umuntu hasi aho yarari ariko akubaha imana sicyo tubifuriza icyo twifuriza umuntu wese ni ugufata umugisha imana yamuhaye akawukoresha neza yubaha imana kuruta kuwukoresha ababaza imana imana ibishimire amen imana y'amahoro ibanezeza amen imana y'amahoro ibiteho amen mwumve ubu butumwa kandi mubwiteho mwumve ubu butumwa kandi mubukomeze mwirinde nanjye nirinde tubivuze kare kubatarakira ibintu bya mirenge tunabivuze hari nabo tubivuze wenda se navuga ngo byaratinze ugereranije n'igihe bahereye bagoma hari ubutumwa bugera akavuga utabwo bwari bwaratinze kunkebura we hari n'uwo bugera akavuga ati ngize amahirwe mu mburiye kare we abo tuburiye kare munyirinde mube maso amen birashoboka ko uyu munsi ufite ibintu bitana kurengesha ngo urengwe ariko imbere ukabugiye kubigira ube maso birashoboka ko bifite wari ukiri kubyitwaramo neza bamaso kuko isaha iyo ariyo yose warenga ukitwara nabi ukaba winjiye muri wa mubare w'abantu nanone kandi bababaje imana reka mbabwire nti imana y'amahoro nibampera umugisha mwakire neza ijambo ry'imana dushimiye imana hanyuma mukozi w'imana imana iguhereza umugisha ariko ubutumwa duhaye hari ikibazo nshaka kukubaza kandi ubyihanganire ntabwo nari nakizindukanye ahubwo ngitekerejeho maze iminsi nkubita akajisho hirya no hino kumva abantu bavuga ngo Adamu na Eva ngo ntabwo ari urubuto ngo bariye ngo rw'igiti ngahubwo ngo baba barakoze icyaha cy'ubusambanyi ese icyo kintu wagitangaho umucyo abantu bakamenya kuri icyo kintu yenda mu magambo make turimo dusoza ko tuzakirambura nitugaruka urakoze cyane iki ni ikibazo kimaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi abantu bakibaza Adamu na Eva icyaha bakoze nicyo bita kurenga umupaka kunyuranya n'ubushake bw'Imana kunyuranya n'icyo basezeranye n'Imana iyo umuntu umusezeranye isezerano ukaryica ubukoze icyaha yego ntabwo Bibiliya izimiza ntabwo yari inaniwe Bibiliya yavuze ko Delila yagushije Samusoni akamunogora mu amaso kandi yari igihangange Bibiliya yavuze intege nke ya za Dawidi ko yasambanyije Batisheba umugore wa Uriya Bibiliya yavuze ko Eliya yagiye mu buzima busa no kwiyahura Bibiliya yavuze ko Yesu yagiye gusenga nk'ushaka gukwepa igikombe niyo yari kugira ibanga kwa Adamu na Eva bakoze icyaha cyo gusambana cyangwa cyo kuryamana oya ntiyari kubatinya yari kubatinya oya
Adamu na Eva bakoze ikosa ryo kunyuranya n'icyo bari baravuganye n'Imana kandi n'uyu munsi abantu bakora igisa n'icyo Adamu na Eva bakoze. Yego. Yo hari icyo Imana mwavuganye kutagomba kuzakirengaho ukakirengaho uburiye urubuta Imana yagize gute yakubujije. Niba Imana ikubwiye ngo ntuzigere ngo uhaye akazi ariko ntuzarye ruswa ukarya ruswa uburiye urubuta Imana yakubujije. Niba Imana ikubwiye ngo uzanyurwe n'umugore wawe umwe gusa ntukagire undi mugore uzaryamana nawe ukaryamana nawe uburiye urubuta Imana yakubujije. Niba Imana ikubwiye uti mwana wanjye ntukigere unywa inzoga ukayirya uburiye urubuta Imana yagize gute yakubujije. Nubwo buryo nabasubizamo mu buryo bwo kubyumva neza. Murakoze cyane. Urakoze Imana iguhereza umugisha. Hanyuma watanga nimero ya telefone yawe hari umuntu wakwifuza ko mwasengana hari wakwifuza ko wamugira inama ndagira ngo utange nimero ya telefone nurangiza unasengera abantu b'Imana karibu mukozi w'Imana. Murakoze cyane. Nimero dukoresha ni 07784 ikurikirana 52 47. Murabizi ko abantu bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mubanza kode y'u Rwanda guteranya 250 ugakomeza 47 47 ni nimero iri no kuri WhatsApp. Imana ibishimire. Reka tubasengere Imana ibakomereze muri amagambo mwumvise ibashoboze kuyitondera. Amen. Imana ihoraho. Imana nzima y'imbaraganyisha. Imana rurema kandi Imana rubasha. Ndagushimiye. Urashoboye kandi urakomeye. Haleluya. Mana. Ibi byose ubikorera kugira ngo hatagira n'umurimbuka. Amen. Twakiriye imiburo yawe. Turinde kurengwa ngo duhindukire dufate umugisha waduhaye. Tuhindurire ibuye ryo kugutera. Kandi ari wowe uduhaye. Babarira umuntu wese watandukiriye nka Adamu akarya ku rubuto wamubujije. Girira ibamba umuntu uri mu ngaruka z'uko yariye ku rubuto wamubujije. Fasha utaratandukira umuhe imbaraga zimurinda gutandukira. Urakoze kandi uhe umugisha yicano ndetse n'umuyobozi wayo. Amen. Uyizamure. Amen. Uyizamure kuko ifite intego nziza yo kubwiriza ubutumwa bwiza. Kandi n'abayishyigikira bose ubaho umugisha. Ubaho umugisha. Kuko abajyana na Yesu gutabara abandi nibo bazagabana umugisha w'Imana. Urakoze urakarama icyubahiro n'ikibi cyawe muri byose mu izina rya Kristo Yesu. Amen. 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 Yesu abahereze umugisha. Imana y'amahoro ibagirire neza kandi umukozi wayo imuhe umugisha. Naho ubutaha nakagaruka. Yesu nabishimire. Murakoze cyane.